Ku wa gatanu ndumva aribwo nagiye gusura uwo mukuru wanjye urumva ntabwo twari twatandukanye. Naragiye rero ndamusura, noneho ngenda nsanga hari umuhungu wamubwiye ko ngo yankunze. Uwo muhungu aramubwira ngo sinzi iterime y'iki gihe, niba iki ari iki gihe bo bavuga ngo urabingiramo, si byo? Turicara baraganira, bamaze bigeze igihe cyo gutaha, umuhungu urumva nta nubwo rwose twari twarigeze tunavugana na gato, ariko yari azi ko ndi murumuna w'uwo mudamu. Noneho bageze hanze, numva bahagaze, wa mukobwa ahagaze mu idirishya arambwira ngo shaja ni usharugwi, siko byarangiye? Ese ibiki byarangiye ngo baguteruye? Naragiye barantwaye rero, bantwara urumva, baranirura baranjyana mu cyumba, Bagushyira mu cyumba barafunga. banshyira mu cyumba barafunga. Barafunga, urumva nari umwana, ariko umusore araza akazajya agerageza kwa kundi nyine umuntu agerageza ashaka kukwambura ubusugi, ariko biranga. Saa saba z'ijoro ndagenda ndenze nko muri metero 500, nsanga ba bantu banteruje barahagaze bameze nk'abantu bari kugabana amafaranga sabe, bahagaze Ba badamu b'iwanyu. Pole. yego yego Pole. Bameze nk'abantu bari kugabana amafaranga, bamwe bahagaze aha abandi bahagaze aha, mbagwamo rumva muri ayo masaha nibazaga ko nshobora no kuba nguye mu gico cy'abambuzi cyangwa cy'abagome, ariko nitegereje neza mbona ni mukuru wanjye na muramu wanjye n'uwo mukobwa. Basize bagutanze. Yego. Nariryamiye nsanga araryamye, Sabe yambaye ubusa ku mwana ungana gutyo. Yewe, W'umupapa. mpamya ko ari nabwo bwa mbere nari mbonye umugabo wambaye ubusa. Ariyambura aragenda ajya ku buriri aho ngaho. Ndamureba ndavuga nti no, ibi bintu Uwiteka araza kuhandindira tu. Arambwiye turankure byoroshye, ndamubwira nti ntago, we yabivugaga mu mazina, ariko ndamubwira nti ukunzi igihe tumaranye wumva iyo stage naba narayikoreye hehe. Ndamubwira rero ibintu nagukorera uko byaba bingana kose, ntago nagukorera ibintu biruta ibyo umugore wawe yagukorera. Ati Jani, ati uyu munsi birashoboka ko nabikubwiye utarigeze ubitegura, ariko se wemere koko uncire lisansi uri umwana uwo muri tronkome? Ndamubwira nti yo. Yego, reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza Simbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane. Niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko mu buzima bibaho, uyu munsi biba ari byiza, ejo bikaba bibi, uyu munsi biba ari bibi, ejo bikaba byiza. Ndashaka kubanza kukubwira ahantu wakwambarira imyambaro myiza cyane. Hano i Gikondo bahita muri GC cyangwa Jiva Collections, bafite imyambaro myiza kuva i Burayi, bafite t-shirt nziza, bafite amapantaro meza, bagira shades, bagira utuntu twa fresh ku muntu w'umusirimu hano i Kigali ukambara neza muri Jiva Collection. 0 7 8 9 5 3 8 2 aho ni Gikondo muri Jiva Collection. Ndi kumwe n'uyu Munyarwandakazi niwe tuyoganira uyu munsi, akorera inangaha mu mujyi wa Kigali, ariko umuryango uba mu Burasirazuba, nawe kenshi na kenshi niho aba ari. Amaze igihe asabye ko twagirana ikiganiro, narabimwemereye. Yavuze yuko ashaka kubasangiza bimwe mu byo yanyuzemo, bimwe mu by'ubuzima bwe bwanyuzemo, bimwe mu byo yatsinze, bimwe mu byamutsinze, experience ye muri rusange, kugira ngo
tubikuremo isomo nawe birushaho kumwubaka ikaze rero murakoze cyane Sabe nishimiye kugera ahangaha narabiharaniye igihe kinini ariko ntago byakunze ariko uyu munsi nicyo gihe ubundi hari siroga ivuga ngo mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe ahubwo igihe ni igihe yego rero nashimiye ko munyakiriye kugira ngo nganirize abanyarwanda nganirize abantu bose bumva ururimi ndimo mvuga rero nkuko bisanzwe umuntu wese aricara akumva hari ikintu neka duhere kugira ngo yibwire abantu yego haraba guheruka mukiri bato hari abo muturanye harabo mukorana harabo musengana ariko hari n'abakubonye bwa mbere rero babyizi yo bwiye abantu nakoze cyane harabantu bambonye bwa mbere harabantu twiganye harabantu twabanye ndetse n'ibingibi ngiye kubaganiriza harabo twabinyuranyemo niyo mpamvu ushaka kubanza kubibwira abandi bamperuka nkiri umwana rero reka mbabwire amazina yanjye ubundi amazina yanjye nitwa Mukarugwiza Jeanine ndi umubyeyi w'abana batatu n'umutware umwe yego nkaba ntuye iburasirazuba hanyuma nkaba nkorera ino nk'uko Sabe yabivuze rero ndibaza nibyo uwo nguwo yego Jeanine n'uwo nguwo reka rero ntangire mbaganirize mbere y'uko ntangira kubaganiriza nifuzaga ko iki kiganiro cyarebwa cyane nabo tungana n'abari hasi yanjye n'abari hejuru yanjye cyane cyane urubyiruko urubyiruko ndaruhaye karibu cyane muri uyu mwanya nkeka ko ari narwo tageti kuko ibyo ngiye kuganira ahangaha nibyo nanyuzemo njye ubwanjye mu gihe nabinyuragamo nibaza ko hari abari kunyura muri iyo myaka nibaza ko hari abafite hari abari muri icyo gihe kandi bari kunyura no mu byo nanyuzemo icyo gihe rero bumvise naganiriza urubyiruko naraganiriza abakobwa cyane cyane habereka ubuzima uburyo butoroshye kandi uburyo butanakomeye njyewe mwumva reka mpere ndahera mbere ya Jenoside mu buto bwanjye nc'ubwenge naciye ubwenge mbona ndi mu muryango mvukamo mfite papa na mama mfite abavandimwe njyewe mvuka ndi umwana wa gatanu twari dufite abakobwa bane n'umuhungu umwe rero nk'uko byabaye mu gihugu cyacu nk'uko igihugu cyacu cyagize amateka duhora twibuka duhora tuzirikana habaye rero igihe Jenoside iraba nari umwana muto birumvikana ariko mbere ya Jenoside buriya Sabe ikizagukiza ntumenye aho kiba hari n'igihe ukirira mu makosa hari n'igihe ukirira mu bibazo yewe mbere ya Jenoside ho gato nari umwana urumva nari umwana ushobora kuragira amatungo nari umwana bashobora gutuma ngo njya kuvoma nkagenda nari mutoya cyane wenda nubwo ntavuga imyaka yanjye ariko birumvikana context irakwereka ko nari umwana rero icyo gihe ndumva mbyibuka nari nagiye kuragira amatungo bari bantumye njya kuragira amatungo kwakundi abana barangara kwakundi abana bagera mu rwuri abantu bose bararwumva urwuri abantu badukurikiye benshi bazi urwuri bazi ahantu baragira amatungo aho rero nari nagiye kuragira amatungo magufi mu gihe rero nari ndimo ndagira nza konesha hari ukuntu ubonesha imyaka y'abaturage amatungo nari ndagiye aragenda arona ntashye rero papa arambwira ati wonesheje
nonesheje urumva bagiye kumuregera barazifashe ihene narindagiye zari ihene barazifata bajya kumuregera aramubwira umwana wa yatwoneshereje ariko nyine nkuko bisanzwe umubyeyi nyine yakubonye ntago yaceceka arambwira ati wonesheje wagiye koneshereza abaturanyi yego ati uretse ndaza kuguhana papa rero yagubahanaga mu gitondo akiri fresh agifite ubwenge butekereza neza iyo mwabaga mwakoza amakosa niko yabigenzaga mu gitondo rero urumva natinyaga inkoni pe natinyaga inkoni ntago nabaga numva umuntu nubwo baba ababyeyi banjye numvaga ntinya inkoni ntabwo nitaga ku ikosa nakoze ahubwo natinyaga inkoni mu gitondo ndabyuka ndigendera ndagenda njya kwa data wacu hari hitaruye iwacu hari hirya ndangije ndagenda ngerayo ndanabibabwira babwira ko mpunze papa yari agiye kumubita mageze bamaze babyumvise barambwira ati gumira aho ngaho nta kibazo urumva haburaga igihe gito ngo jenoside itangire hari hashize nk'icyumweru ndumva icyumweru utaba mu rugo se ego nari narahunze nari narahunze inkoni noneho ndangije urumva nibyo nakubwiraga sabe aho uzakirira ntabwo uhamenya nta nubwo uzi n'impamvu icyo kintu kizaba cyabaye kugira ngo gikiriremo rero nuko nguko byagenze icyo cyumweru nari nkimazeyo ariko urumva byanze turihengetse uri kwihengeka cyane yego ndangije rero icyo gihe ababyeyi urumva ni kwa data wacu ababyeyi barambwira bati rero wowe igumira ahangaha ubwo nibagukenera bazaza kukureba naratuje nyine ndahaguma noneho haza umumama mukuru wanjye wo kwa data wacu yaravuye iwe mu rugo aje kubasura ahageze arambona arambwira ngo ninze twijyanire iwe nawe hari hirya kure nuko ndagenda hashize nk'iminsi nk'ine nibwo jenoside yatangiye ariko we yari afite umugabo mbere ya jenoside w'umusirikare aho hantu rero muri iyo minsi itatu tugiye kumva twumva ibintu byatangiye ibintu byakomeye njyewe urumva nari nyiri umwana batangira kunterura bakajya banshyira mu mutiba urawuzi sabe yego n'abantu badukurikiye mutiba barawuzi ni ikintu baboha bakazajya bashyiramo ibishyimbo niho rero aho ngaho niho bajyaga banterura bakanshyiramo bakanterekamo kugira ngo bataza kumbona urumva bari yaranjaga bagatwikiraho n'ibintu kugira ngo bataza kumbona ubwo rero hashize iminsi nk'ine musaza wanjye wo kwa data wacu yavukanaga n'uwo mumama mutubona araje aza ahunga abundabunda atubwira ati byacitse iwacu byakomeye ibintu birakomeye mwebwe muracyari ahangaha twebwe ntabwo byoroshye dore n'ababyeyi b'uyu mwana bapfuye ntabwo bakiriho rero nanjye ubu ngubu nsize mu rugo ibintu biri gucika no mu rugo bagiye kubica ni we yashushe nk'ubasimbuka ariruka yabarushije amarere ariruka arabarenga aragenda tubona tugezeho rero niwe watubwiye ko mu rugo barangije kubica ariko ndabyumva nubwo nari umwana ndabyumva numva binguye mu matwi ndiyumanganya ndakomeza ndikinira hafi aho ngaho n'abandi bana twari turi kumwe aho ngaho ariko deja numva nyine nubwo nari umwana numva ibintu byakomeye numva byatangiye numva ibintu biraremereye nuko rero nuko nguko twatangiye birakomeza twihisha tujya muri purafo tukavomba bakavuga ngo baraza kuhasaka tukaba tuvuyemo bakaduhisha aho hafi muri ibyo nyine nakubwiraga gitete umutiba
umutiba eh aho wahije igihe kingana iki nahishe igihe ndumva nahavuye inkotanyizije ariko mu gihe zazaga urebye nizo zatuvanye mwaho ngaho nuko ubwo rero ziraza zikora ibyari byazizanye bisubirirayo natwe rero dutangira gutekereza kuko bahise batangira kuvuga ngo kumbe hano hari hihishe inzoka urabizi ko ariyo terime bakoreshaga kumbe hari hihishe inzoka kumbe hari kuko inkotanyi ndabyibuka neza ziza zatwaye uwo musaza wanjye nsigaraho ngaho ubwo nanjye batangira gutekereza aka kana ko tubona ari kamwe muri bariya batangira gutekereza kutwica nuko kunyica ariko mukuru wanjye urumva we yari afite assurance yarazi ko nta kibazo kuko bajyaga nta nubwo banamuvogeraga cyane kubera ko yari afite umugabo w'umusirikare noneho muri icyo gihe rero we yumvaga nta kibazo aravuga ati rero uyu mwana naguma aha ngaha bazamunyicana aranyohereza afata umuntu aramumpereza ngo tugende turagenda tujya aramumpa ngo tujyane ahantu mvuka aramperekeza we ntabwo yahigwaga icyakora yari afite umutima wa kimuntu agusubiza iwanyu yego ansubiza mu rugo ariko mukuru wanjye uwo nguwo yari amaze kumenya ko nubwo mu rugo papa n'abandi n'umubyeyi w'umumama bapfuye ariko abandi bakuru banjye bari bahari rero nibo naje nsanga urebye tukihagera rero urumva twamaze iminsi mikeya bahita batwohereza bahita baza kudufata batujyana mu nkambi cyitwaga inkambi urakizi nuko ubwo rero ubuzima buratangira twumva nyine tutangiye guhumura hari mu nkambi ya hehe mu nkambi yo kuri aspeke na kureto ubwo aho ngaho turahabaye igihe kiragera dusubira muri karitsiye subira navuga mu cyaro tuvuye mu nkambi tugezeyo rero urumva nari mfite bakuru banjye babiri twasigaranye aho ngaho abandi nyine undi yari yarahunze nuko nibwo rero uwo umwe yahise agenda ajya gushaka hari umuntu bari baziranye imbere ya jenoside barabana amaze kugerayo nanjye mbona nta kundi kuntu ndi bubigenze sigarana na mukuru wanjye uwo nguwo wundi mukuru wanjye rero turabana tumarana iminsi yari afite umugabo wari waramurokoye yari yaramurokoye jenoside niwe urumva ni nk'aho ari we yahungiyeho aramurokora arahunga gatoya ageze Tanzania arongera aragaruka ariko barabana njyewe rero ku myaka yanjye 13 mama narigaga mu wa gatatu twabanaga n'uwo muryango uwo nguwo wa mukuru wawe yego twabanaga n'uwo muryango igihe kiragera umugabo wa mukuru wanjye atangira kuntekerezaho mu bundi buryo nk'umugabo kandi nari umwana pe imyaka 13 nari nkiri muto nigaga mu wa gatatu primaire mukuru wanjye rero icyo gihe yigishaga muri primaire yari muri ba bantu biziseraye kera mu gihe rero yabaga yagiye ku ishuri umugabo akasigara angerageza umunsi umwe ashaka kumfata ku ngufu ndamubwira nti ndakurega uwo munsi arandeka arangenza arakomeza aranyiyoroshyaho undi munsi nabwo mukuru wanjye yagiye ku ishuri arongera nanone ashaka kubigerageza ndamubwira nti ndatera induru aragufata nabwo arabireka bibaye ubwa gatatu abigerageza ndamubwira nti ndaza kujya kukurega mu buyobozi ariko nyine ubwo ngubwo urumva icyo gihe ahita abyirinda ikintu rero cyakurikiyeho
yahise arakara. Yahise arakara. Nakuvuga ngo urumva nari umwana mu rugo. Ariko uburenganzira bwose arabufunga. Arabufunga. Atangira ku icyo ne ibyo nakabaye nemererwa mu rugo nk'umwana nyangane arabifunga se sabe nari nzi ko ndi bukomere ariko ndabona bitangiye kungora atangira kufunga sabe nakuze ndo umwana ugira ibanga ntabwo numvaga nabibwira mukuru wanjye narabyirindaga kuko numvaga okay ndaba ngaragaje ukuri ariko ndaba nsenye urugo rwa mukuru wanjye ntabwo byanejeje naratuje ndihangana yego ndihangana nihanganije ni ndangije ikintu cyabaye uko akomeza kuntoteza mu bandi bana urumva yari afite abana bato ari nk'aho ari igihe mukuru nkomeza gufunga umwuka ndihangana nta muntu nari kubibwira nta muturanyi nta n'undi muntu nari kubibwira ndangije afata icyemezo ndavuga rero reka nigendere nsa nk'ugiye kuba mukuru wanjye nakubwiye undi washatse ariko nawe yari yashatse kubera ko uri kwagira buriya ibintu bishobora kukubaho abantu ibintu iyo bibabayeho ntabwo bakomereka kimwe hari abashwanyagurika merci hari abashwanyagurika hari abihangana ariko mpamya ko mukuru wanjye uburyo yari yashatsemo ntabwo yari yabitekereje byari nka toromo kwibaza ese ubundi unsigaye hehe nsigaye nkandi none se ndibuze gukora iki niki gikurikira yari mukuru ba mukuru wanjye umukuru yari afite nyirango icyo gihe imyaka 20 umukurikira afite 18 undi nawe afite nka 16 yego nuko ubwo nguwo mukuru urumva niwe twari turi kumwe ariko uwo nguwo uwamukurikiraga niwe wari warashatse nkubwira ko nahise njyaho ndagenda icyo nabikubwiriraga ko ashobora kuba yari yashatse atabitekerejeho kuko ntabwo yari akomeye ntabwo ahantu yari yashatse byafatikaga yari bimeze nka toromo nuko ndagenda ibyo byose yarandebye aribaza se uyu mwana uje ndamutunga gute ndabigenza gute yari ataranabyara ese jyewe ubu ngubu mfite ubushobozi bwo kurera bwo gutunga umwana wenda kurera bwo yari kundera ariko ngira ngo ahari yarebye ubushobozi abona ntabwo yego nuko muri icyo gihe haza umuntu ariko nanjye narabirebaga ko bitazoroha haza umuntu washakaga umukozi wo mu rugo sabe narebye hirya no hino ndeba imbere n'inyuma ndavuga ntari ku bundi reka ngende kandeke gukomeza kuba ikibazo muri famiye reka ngende njye gushaka ubuzima birashoboka ko Imana izagena uburyo bwo kubaho naragiye urumva mvuye mu ishuri niga mu wa gatatu sibyo ndagiye hehe twabaga ingoma nyine hariya yego rukira
nuko naragiye njya muri ako kazi ariko sabe akazi ko mu rugo sabe wavuye mu rugo ujya mu kazi navuye hahandi wa mugabo yashakaga kumfata ku ngufu uragenda ego ndagenda njya kwa mukuru wanjye wa undi washatse nakubwiraga mageze ariko byo byose burya nawe ubureba narabibonaga katabishoka atazabishobora nawe yarabinyerekaga ko bitazoroha kuntunga aho ngaho mu rugo kuko byo byose yararebaga akareba arashyira mu ishuri turakomeza ubuzima nkuko nubundi narimbayeho ah rero ntago byamworoheye rero muri icyo gihe hagati aho ngaho nibwo nabonye uwo muntu washakaga umukozi wo mu rugo sabe maze kureba mbona ntago nubundi byari byoroshye ndavuga rero reka ngende twaragiye sabe wowe n'uwo muntu washakaga umukozi wo mu rugo yego ku myaka yanjye 13 naragiye nsanga urwo rugo nubundi narwo ntirwafatikaga bo simbizi wenda niba ari amakosa mpozi ariko sindi bumuvuge izina uwo muntu hari hano ku kagugu ndagenda nsanga n'umunaba Jeanne Marie ariko bafite ikibazo indaya umugabo yateye inda yaraje ahasiga umwana w'amezi 6 ariko ubona ko yazingamye akana kazingamye akana gakorera ibintu byose hasi urumva niho nari niho ubuzima bwari bugeze sabe niga kurera ntarigeze ndera niga urumva niga guheka umwana ntarigeze muheka nigiye wari muto mu rugo urebye ndakomeza rero akana ndakarera akana nyine ndakomeza nkitaho kuko urumva nicyo bari baje gushakira umukozi narahabaye rero ndahaba nkamara iminsi ndumva naramaze amezi 8 ariko numva ndavugana ariko hagatangaha ikintu imana yakugeneye kiraguherekeza kikagukurikirana nubwo waba uri mu buzima bubi ukazagera aho ngaho ukacyakira sabe nicaye aho ngaho urumva ntago nigeze mbereka ikibazo gikomeye ko ninjiye mu buzima bugoye bwo kurera ndi umwana kandi urumva umugabo waho yari umunyonzi umugore waho akora akazi gasanzwe muri tekisirwa koroheje ariko nisanga nyine nigiye uzagirira uwo mwana nigiye uzajya ukora n'ibindi bintu byo mu rugo ariko ndatuza ndavuga nti rero ahangaha niho nisanze reka mbikore hanyuma imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho none mwavuganye amafaranga umushahara ibintu byose yego icyo gihe bampimbaga 3 ni muri 2008 yego ndangije ndagakora amezi 7 ndicara ndatekereza ndavuga ariko ibyo byose wakwisubirira mu rugo nkareba ko nasubira no mu ishuri numvaga maze kugira urumva numvaga akenge kamaze kugaruka ndavuga ibyo byose burya nasubira mu rugo nkiga ariko nkumva sinzi uburyo nzabikora nkumva sinzasubira kwa mukuru wanjye urumva aracyari kumwe n'umugabo deja ikibazo kirajya cyahari ntacyo ntago nzasubirayo hanyuma kandi nkumva na wa mukuru wanjye wundi yari umuntu mwiza yari umwana mwiza ariko ubona ko nta bushobozi nuko nasubiyeyo rero ndagenda nicaraho ngaho hashize nk'icyumweru sabe ku myaka yanjye 13 ngira ngo hari yabonye ibyo bintu bitazoroha mbona atangiye kuntwara nabi ariko ndavugana ibyo byose hari uburyo umuntu yanagenda akirera ndavuga ntago bya ntago ibi bintu nakomeza kubyicaramo
kuko ya atangiye kugutwara nabi gute se Jani kutari ko bisobanura ugezeyo ugutwara nabi gute urumva iyo umuntu adafite ubushobozi sabe uzayibona n'ahantu henshi uzinjire no mu rugo rw'umugabo n'umugore iyo badafite ubushobozi baryana nta kibazo gihari bikumva jyewe nari nasanze rero umuryango nyine w'ubwawo utishimye urumva rero kwakira umuntu wundi bajya kurera ntago byari koroha nari mfite rero umusaza wanjye we yari yarahungutse asubi nawe urumva yarahageze uwo muramu wacu atangira kumufata nabi amubuza kwiga aba atangiye kumugira uwo wo kuba mu matungo abahungu rero bafata icyemezo vuba we yahise afata icyemezo aragenda akajya yibanira n'aba profe rahazi kabare uwo profe babanaga niho yigishaga baribanira ubwo rero muri icyo gihe numvaga bikomeye niwe waje kumbwira atari ku wundi waje tukibanira ukava muri abo bantu bagutesha umutwe waje tukabana uragenda murabana yego ndagenda turabana tutangira rero ubuzima bwo kwibana tangira ubuzima bwo kwirera nta kandi urumva yari muto kuri je ariko abahungu bafite ukuntu batekereza byihuse cyane nuko turagenda turabana dutangirira kubusa dutangira tu nyine ubuzima nawe urumva ntaho wahinze nta kintu ufite turatangira nyine tubaho muri Strago tukaburara tukabwirirwa rimwe na rimwe cyakoza jyewe kuva na kera ngira ibanga ngo numvaga ntashaka kugira umuntu umenya ko naba naburaye urumva cyangwa se naba nabwiriwe sabe nkafata isafuriya nkacana imbabura nkashyiraho isafuriya nkayicamutsa yamara kuma kwa kundi bimaze kuma nkafata amazi nkayasukamo narangiza nkafata nyine amazi yamara kubira nkayashyira mu kabido ubwo nagiraga ngo bigende gute nagiraga ngo abaturanyi bumve ko nakaranze yego urabizi ukuntu iyo ufashe iki isafuriya yumye yamaze kuma kwa kundi uyishyira ku ziko ikuma ugasukamo amazi ntabwo ujya wumva ukuntu bivuga yego burya rero jyewe ntabwo nari ngambiriye guteka amazi gusa ahubwo nari ngambiriye kumvisha abaturanyi ko natetse atazagira umuntu usuzugura atazagira umuntu wibaza ko abana bo kwa runaka baburaye cyangwa babwiriwe nkagenda nkatereka akabido k'amazi mu nzu nkiryamira nkaryama nkaba mu byanjye igihe kiragera urumva nahise nsubira mu ishuri ndagenda njya mu wa kane ndakomeza muri primaire ndakomeza mu wa gatanu ku wa gatanu ndumva aribwo nagiye gusura mukuru wanjye mukuru wanjye urumva ntabwo twari twatandukanye naragiye rero ndamusura ngezeyo hamwe wari waravuye cyangwa hamwe hakabiri ahandi hakabiri ngiye kumusura kumbe nsanga hari umuntu ngo wankunze nari ndi gukurana ikivumba sinzi niba muri kucyumva ni ikinyarwanda yego kwa kuno umuntu avumbuka noneho ngenda nsanga hari umuhungu wamubwiye ko ngo yankunze uwo muhungu aramubwira ngo sinzi terime y'iki gihe niba iki ari iki gihe bavuga ngo urabingiramo sibyo zabingiremo kari akana ndashaka ko tubana ariko gihe urumva ntacyo ntabwo mbizi nikirarirashya ndagenda njya kubasura njye nsanga urumva nsanga umugambi barawupanze ariko bategereje igihe nzazira kumbe icyo gihe mpageze bakoresha umukobwa wari inshuti yanjye bari baturanye aho ngaho nahageraga urumva nkamwisangamo baramubwira ngo nambwire baze kuza nawe yifatanye natwe tugende gusura abantu aho ngaho hafi kwa nyirasenge w'umugabo w'uwo mugore ubwo deja sinzi ibyo bapanze sinzi ibyo baganiriye ariko urumva nanjye nk'umuntu udashaka gusigara mu rugo jyenyine nanjye naragiye turajyana
uwo mukobwa turajyana. Tugezeyo rero twihuse turicara baraganira, bamaze bigeze igihe cyo gutaha, umuhungu urumva nta nubwo rwose twari twarigeze tunavugana na gato, ariko yari azi ko ndi murumuna w'uwo mudamu. Bamaze rero kuganira nko mu gihe bakabaye bataha, aba abwiye mukuru wanjye ngo nibaze nabo nyine nawe abakire. Basuye mama wabo, basuye iwabo, arababwira ngo nawe nibaze abakire mu rugo rwe. Yari afite urugo, yari afite inzu, ariko ntabwo yari yakubaka, urumva n'igihe yashakaga. Barangije rero baravuga ngo ntabwo bagenda batagezeyo, reka bagende. Byari nko kunyura, byari nk'inzira niho bagombaga kunyura. Baragenda rero, urumva njyewe nta kintu nari mbiziho, turagenda baratwakira tujya mu nzu, ariko tuhasanga abandi bantu. Urumva nari mfite nk'imyaka nka 15. Tuhasanga abandi bantu, twumva ko ari abantu nyine mu cyaro bajya banywa inzoga, bajya benga bagahisha, abantu bakaza bakanywa. Rero nibazaga ko ari abantu baje wenda nko kuvumba b'abasore. Nuko turicara rero, hashize umwanya baba wa mukuru wanjye barasohotse na muramu wanjye bajya hanze, wa mukobwa agenda bakurikiye, njyewe nkiri aho ngaho. Ubwo numvaga ko umwe yasohotse asa nk'ujya guhoza umwana, yari afite umwana muto, undi nawe asa nk'ugenda amubwira ati mumfashe muguhekere wa mukobwa. Noneho bageze hanze, numva bahagaze, wa mukobwa ahagaze mu idirishya arambwira ngo shaja ni usharugwe, siko byarangiye, ese ibiki byarangiye ngo baguteruye. Ndavuga n'ibintu bishoboka, ariko nyine ubwo numva ko kabaye. Baragenda abandi barafunga, naragiye barantwaye rero, bantu barumva baranirura baranjyana mu cyumba. Ariko Uwiteka Imana ni nziza, niyo mpamvu nica aha ngaha mvuga uburyo ukurinda kwayo. Iyo hari ikintu yakuvuzeho sabe, wenda erezima ko ntarenzi n'icyo yamvuzeho, niba kinahari cyangwa kidahari, urumva nari nyiri umwana sinari namenye Imana, sinari nzi n'ukuntu bimeze. Bagushyira mu cyumba barafunga. Banshyira mu cyumba barafunga. Barafunga, urumva nari umwana, ariko umusore araza akazajya agerageza kwa kundi nyine umuntu agerageza ashaka kukwambura ubusugi, ariko biranga. Biranga, urumva nayikoresheje imbaraga zanjye mfite ako kanya, ntekereza ko ari Imana yamfashije, njyewe ntacyo nari gushobora. Kuko na nyuma yaho abonye byanze yitabaje ba basore yasize hariya muri saro, harabitabaza sabe ngo baze bamufashe, umwana w'imyaka 15. Baraza baragerageza, icyakora baramubwira, bamusigira pozisiyo, baramubwira bati ngaho gerageza nawe, ntabwo urumva byanze bikunze, nta kindi cyari kuba bagihagaze aho ngaho. Baramubwira ngo ngaho gerageza, sabe aragerageza, Uwiteka ampa imbaraga, ndamunanira. Arangije aravuga ati ko yananiye mbigenze nte. Aramubwira bati ngwino wongere unywe inzoga, ngwino wongere uzinywe uzuzuze, uraza kumushobora. Yaragiye rero agiye gucagenga, navuga ko ari ugucagenga. Agezeyo sinzi ukuntu natekereje, ariko ubundi ndahangaha ndaguma ngangirane, nta kintu arankorera, ariko hari n'amahirwe yuko nshobora kugerageza nabona mvuye aha hantu nkigendera, kuko nta kintu yankozeho, reka nzi nkwereke. Ikintu rero nakoze, naragiye nkora ku rugi nyine rwari ku cyumba, mbona rurakingutse, jya natekereza ko nakingiye inyuma, mbona rurakingutse, ndasohoka ndagenda ngera inyuma yarwo gatoya, nkora ku rwo mu gikari, mbona narwo rurakingutse, rwo rwari rufitemo ikivero, murakizi ikivero? Icyo cyari kirimo, ngicomokoramo mbona birakunze,
ndangije ndasohoka hano simpazi sinzi niba ndi bugwe muri force sinzi niba ndi bugwe muri toilette za batwikiriye ndasohoka ndiruka byare nka sasaba z'ijoro ibintu ubwo mbivuga umuco nyarwanda njya numva ngo ntago byari byo ariko giye nta kintu yari yantwaye kandi kindi ni umugambi w'Imana wankurikiranaga kugira ngo uyu munsi mbe nicangaha ndi kuvuga ineza yayo nuko nicyo giye urumva yarandinze yarandinze sinagwa mu myobo sinagira ibibazo bindi kuko hari hanitaruye aho nagombaga kujya nagombaga no guhura n'imbwa zikandya cyangwa wenda nkahura n'ibikindi gisimba nayo masaha hari mu ijoro sasaba z'ijoro uragenda sasaba z'ijoro ndagenda ndenze nka muri metero 500 nsanga ba bantu banteruje barahagaze bameze nk'abantu bari kugabana amafaranga sabe bahagaze baba damu biwanye yego pole bameze nk'abantu bari kugabana amafaranga bamwe bahagaza abandi bahagaza mbagwamo rumva muri ayo masaha nibazaga ko nshobora no kuba nguye mu gico cy'abambuzi cyangwa cy'abagome ariko nitegereje neza mbona ni mukuru wanjye na muramu wanjye n'uwo mukobwa basize bagutanda yego sabe nta muntu ugikomera nari nzi ko nakomeye komera nuko ndangije mbanyuramo ndagenda ndiruka ngeze mu rugo ndinjira njya mu nzu ndaryama ariko mpamya ko ntari nsinziriye ntabwo nari nsinziriye nasaga nk'uwagiye kure cyane mu bitekerezo ariko mera nk'uwasiri usinziriye kuko baranakomanze sinabumva ariko sinari nsinziriye uko mbitekerezo ngo nari nsinziriye noneho bafata umupanga bicurugi baraza bangeraho mukuru wanjye ikintu yarambwiye ngo uransebeje koko ngo uve kera nyine mu gihe cyacu baravuga ngo ni ukuva mu nzu uransebeje ashaka no kunema sabe ashaka no sinzi niba izo yari nabanza yari yasinze afata umupanga wari aho ngaho hafi ashaka kunema ariko nsa nk'uwumufatira hejuru nsa nk'umwohereza mu nzu ngewe ndasohoka ndagenda ndara hanze ku bukeye ba bantu bazindutse baza kundeba barababwiye nyine batangira kuvuga ngo se niki nifuza basi ngo bansabe bakwe nyine tubane bababwira ntibishoboka nta kintu nkeneye nta kintu nifuza mugambi mwari mufite ntabwo wagezweho rero mundeke nkomeze ubuzima nk'abandi ntabwo igihe cyo gushaka cyanjye cyari cyagera urumva wibuke ko nagiye kumusura ndi mu wa gatanu primaire sabe urabyibuka ndangije ubwo naratashye nsubirayo ndagenda nisubirira mu ishuri ndakomeza ndiga rero igihe cyaje kugera yego igihe cyaje kugera njya secondaire ntabwo natashye kwa mukuru wanjye sinakubwiye ko niwe natangiye kwirera wowe na musaza wawe yego naragiye nsanga rero musaza wanjye ndakomeje turakomeje turibanira nk'uko twabanaga njya muri secondaire yego njya muri secondaire rero urumva nk'umwana w'umukobwa nkazajya nicara nka
nkibaza urumva najyaga no ku ishuri nta kintu na kimwe mfite Epsabe ntaje ntago yagufashaga se haje yari taramfata ayewe urumva ukiri umwana ugihuzagurika nta kintu ubu wari wakamenye ndabyibuka Sabe yamfashe niga mu wa mbere ngeze nko mu kigembwe cya gatatu yego ubwo turatangiye ntangiye nyine ariko icyo gihe baturihiraga Minerval Sabe bikoresha ntago bari bagatangira kubiduha nkajya njya ku ishuri ntasabune nta na cotex nkagenda rwose nta n'ikintu na kimwe mfite urumva nk'umwana w'umukobwa ukeneye ibintu ukeneye amavuta ukeneye ibintu byinshi ariko jyewe ntago ibyo ngibyo byanciraga ishati icy'ingenzi ni uko nagombaga kujya kwiga nyira aho ngaho ndibuka ko muri icyo gihe nanyuraga muri ibyo bibazo byose nigeze gupfukama imbere y'Imana ndavuga nti Imana nubwo bimeze bityo ngiye kwiga kandi nzarangiza ibintu twiyaturiraho burya bigera igihe bigasohora naragiye rero mu buzima bugoye rwose ntatinya kuvuga ahangaha kuko naje kugira ngo mfashe imitima ibabaye Sabe uyu munsi ushobora no kuba atari imfubyi pe akaba atari no mu buzima nari ndimo ariko ubushobozi akajya ku ishuri nta kintu afite kandi avuye imbere y'ababyeyi be icyo gihe rero njyewe naragendaga urumva umuntu wari ugeze igihe bashoboraga no guterura bumva ko ashobora kubaka urugo ntago nari umwana cyane kandi sinari mbuza abantu babima ntabwo bari babuze ku mukobwa yemwe bashoboraga no kubiguha bagushuka wenda ingaruka ukazazibona nyuma ariko ako kanya ukumva ko hari ikibazo kimwe sibyo Sabe ariko sinabyemeye Sabe wumve ko nemeye nkazajya njya ku ishuri nkafata igitanda nkafata risike yo kurara ku gitanda cyo hejuru kandi atari uko nanze icyo hasi kugira ngo bigende gute kugira ngo ninjya mbyuka saa cyenda z'ijoro ngiye koga ntihazagire umuntu umenya niba noza amazi yonyine cyangwa noze isabune ubwo nagira ngo kuva na kera nagiye ndinda ubuzima bwanjye umuntu wancishamo ijisho nagiye ndinda ubuzima bwanjye umuntu wambona wamfata hosije akamvuga akamfata uko ko ngiye ntashaka akamfata rero muri icyo gihe naragendaga Sabe nkarara ku gitanda cyo hejuru icyakora iki kintu sindi utinya kukivuga hari abana bageraga ku ishuri mu gihe cya mbere bakagerayo bagifite ibintu byose ibintu bahawe n'ababyeyi babo urabizi sinzi wenda ibyo bintu niba ubizi umwana yakoga ku isabune umunsi umwe akajugunya muri dushe ibyo bintu urabizi abatesi amarezima kuko jyewe banyita umutesi ariko ubwo butesi sinigeze mbugira noneho nkagenda nasanga hari umuntu wayitaye iyo sabune nkoga asubira muri izo twari ubwo buzima nabubayemo igihe kirekire kuko ndumva farce yaratangiye kudufata nsharije duha n'ibikoresho ngeze mu wa kabiri haragiye rero ubwo buzima mbubayemo ariko Sabe muri icyo gihe nta mpamya ko hari ubuzima bwari nabonaga bugoye kandi no kugora ntago byari mentaloma ntago mu buryo buri psychologique ntago umuntu yari kundeba inyuma ngo abibone kuko umuntu yaranandebaga akabona ndi umwana wo mu bisubizo Sabe ntago yari gutekereza ubuzima mbayemo kuko ndabyibuka icyo gihe najyaga nicara mu ishuri nkatekereza hagati aho ngaho musaza wanjye we yari yaranze kwiga akazajya ambwira ngo ningene nige abakobwa nibo bicucu ubundi se abize bo ntibapfuye none se wowe ubu ugiye kwiga ugiye gushaka iki wagumye aha ngaha tukagumana muri ubu buzima ariko njyewe nyine ubwo urumva ntabwo nigeze mbyumvira yego naragiye naragendaga rero ariko ngezeyo
ubuzima butangira gukomera musaza wanjye atangira kwidroga atangira gufata ibiyobyabwenge nawe na ahari kunyumva ngahaze kumbabarira nginjiyemo gatoya kugira ngo ngire uburyo ngaragaza kimwe muri ibyo atangira kwidroga atangira kuba umwana mubi cyane kirara akabaho nubwo arara muri za rigori urumva nawe yego ntabwo yariwe pe nuko noneho ntangira gutekereza ubuzima bwanjye ndaho mbayemo aho ngaho no gutekereza ubwa musaza wanjye nasize mu rugo kandi nibyo koko nabaga namusize nta n'icyo kurya afite waratsindaga sabe nibyo ngiye kugeraho ntabwo ibyo gihe cyari cyakagera ntabwo cyari cyakagera kuko ndabyibuka nicaraga mu ishuri nicara abantu bakaba bazi ko ndi kwiga cyakoze nagiraga karume nk'iy'umuntu uri muri etide koko urumva kuko ubuzima nabayemo ntago nigeze numva ni numva naseka hari igihe cyageze nabayeho ntaseka sabe ntazi guseka icyo ari cyo n'uyu munsi ntekereza ko ari abantu batazi ko seka cyane ntago ari ubuzima nabayemo ntago ari ubuzima nabayemo ngewe nabayeho numva nkambye agahanga numva nta nabona unaseka sajya nibaze se nk'ubu uyu muntu araseka iki ese ubu ngubu byari bikwiriye kanyere kame urumva icyo kintu sabe ubwo buzima burangora mbaho ubwo buzima bumbabaje nkajya nicara mu ishuri nkamera gutyo abantu bakagira ngo ndi muri etide sabe hashira nk'amasaha abiri bakantwara muri dorotwari nashwanyutse ntazi ahantu ndi nta jambo ryanjye bazi ntibazi ngo Jeannine yabaye iki ahubwo nkisanga muri dorotwari hanyuma ibyo nabyo mbibamo kuko naramburaga ikaye nkitangira kujya gusoma deja ubwonko bukaba ukajya muri bya bibazo yego nkatangira gutekereza kuko icyo gihe nari mfata umwana twiganaga yatahaga muri karitsiye we yari egisiterine akaza akambwira uburyo yari yabonye musaza wanjye akaza akambwira ko badaheruka no kumubona akaza akambwira ko ashobora kuba yaranagiye batazi ahantu ari noneho nkumva nkatekereza imbere n'inyuma nkumva nkibaza ariko ubundi ubu buzima ni bwoko ki ariko ibyo sinabyibazaga nk'uko nguko ndi kubivuga oya nabibwirwaga n'uko nashwanyutse mbivuga abantu twiganaga n'uyu munsi bajya babimbwira sabe bakambwira batari ku bundi waje gukira ute wakize ute kuko uyu munsi wabona nseka ntabwo bibaza ko ari Jeannine useka yego ntabwo uyu munsi bibaza ko ari Jeannine useka iyo abandeba bajya bambaza ngo ariko igifu warwaraga cyarakize muri icyo gihe narwaraga igifu gikomeye cyane kandi nkabaho ubwo buzima n'iyo namaraga igihe ntabwo namaraga iminsi itatu ibyo bintu bitarambaho ntabwo byabaga inkonsiyama sabe ntabwo nabaga mbizi nanjye nisangaga ndi ku gitanda banjyanye byahindutse bite se ubundi nyuma yaho rero byahindutse bite kugira ngo uve muri icyo kintu cyo guhora utekereza mu bibazo no kuba byarakugize imbata ubuzima bukakunanira bo mpamya ko mpamya ko byari bitarangira imbata kuko iyo bingira imbata n'uyu munsi mba nk'ibirimo ntabwo uyu munsi mba nicanga sabe kuko urumva nageze mu wa kabiri mba umukozi wa farije abasa nk'aho amenya amakuru yanjye amenya ko ndi imfubyi amenya ko nyine ubuzima mbayemo nibwo yabumenye neza none ubundi nishyuraga minerivari nk'ibisanzwe ariko aza kubimenya nibwo rero yambwiye ati rero Jeannine ubu ngubu wowe ntabwo tuzajya tubana nk'umukozi uri mu nshingano ahubwo tuzabana nk'umukozi uri mu nshingano please umusaza wawe nzagufata nka musaza wawe uzajye umbwira ikintu cyose wumva nari nsibiye mu wa mbere Sabine arangije arambwira ati uzajya uza unganirire umbwire amanota wabonye rwose nta kibazo uwo muntu yari azi psikoroji
yaranze psychology kuko yatangiye kunganiriza atangira kuzajya nyiyegereza atangira kunyiyegereza atangira kumbwira ko amanota nabonye nubwo jyewe ndi kubona ari makeya we akayabona nk'aho ari menshi kuko nicyo gihe natangiye kubona 50 ntangira kubona 55 yayabona akambwira ati Shani uri umuhanga ariko hagati aho ngaho niga mu wa mbere kuko nabonaga bigoye bitoroshye ntangira kumubwira ngo nibanshakire imyuga njye kwigira kuko numvaga bitazoroha sabe kandi suko nari umuswa ariko ntangira kumva bitoroshye ntangira kumva atari ibintu nzatindamo nzagumamo ndavuga rero reka nce iya bugufi hazangaha hari n'ababikora bafite n'imiryango bafite n'ababyeyi ariko yego bakabivamo mbere icyo gihe ngewe rero nafashe icyemezo nk'umuntu wari ubuze uko ngira mbona ntazi aho bizahereza aranyegera arambwira ati Jani ibyo ngo byuri gutekereza n'ukuri kubitekereza akakanya kubera ko ubuzima ubona bugoye ariko bizarangira atangira rero kunyumvisha ko rwose ibyo bintu nta kibazo bishobora kurangira nshobora kwiga nkanarangiza ubwo nibwo navaga mu wa mbere ariko mvamo kuri counseling ikomeye arambwira ati waratsinze icyo gihe nari nagize 50 atishauri umuhanga Janine atangira kunyankuraja mba ngiye mu wa kabiri ndumva natangiye ngira 60 ngira ngahari akambwira ati noneho umuntu anzamura atyo kugera mu wa gatatu rero aba yamaze kumforma mu mutwe uwo muntu ndamushimira cyane sinzi niba namuvuga mu izina ariko si ngombwa reka mushimire ahari hose yiyumve kugeza uyu munsi niwe wamfashije kugira ngo ngire imyumvire ishobora guhinduka turankome warayitsinze turankome ntabwo nayitsinze ariko mu gihe na abandi bashoboraga kwimuka bafite amanota yari abiri kuko abana bafarije niyo babakiriraga bakabaha transfer bakajya ahandi ku kindi kigo niyo ntabwo nagize rimwe n'ibice ngiranga hari 8 wi muri kigo ntabwo byari byoroshye kukimura ubwo wagiye katujye mu cyiciro cya kabiri mu cyiciro superior mu cyiciro cya kabiri rero sabe icyo gihe ibintu byaje kumbaho ni igitangaza hari umuntu twari tuziranye nawe muri ubwo buryo anzi muri ubwo buryo arambwira ati rero hari igihe twagiye twari tuziranye nkajya mbona uri umwana ushobora kwiga ukarangiza none ngwino usange ahantu hari Butare urumva arambwira ati ngwino usange ahantu ngushakire ishuri donc yari umuntu ugufasha yari umuvandimwe yari umuntu twamenyanye nyine urumva nka kwa kunda abantu bamenya abana uzaze uzi Butare nzagufasha abantu kwa kunda abantu bamenya abana baziranye ukuntu bari babaga baziranye n'imiryango yanyu ugi Butare kureba uwo muntu yego ngi Butare kureba uwo muntu ariko ngenda numvise ijwi rimbwira ngo ahantu ugiye ntago biri buze kuba byiza ariko nihagararaho ndavuga nti byabyo byose reka ngende niba n'umuntu twari tumaranye igihe yaranandutaga yari umuntu w'umugabo ndavuga nti byabyo byose igihe tumaranye afite ukuntu yagendaga ngira inama afite ukuntu yagendaga nyigisha afite ukuntu yananyerekaga ko hanze aha ngaha atari heza kuko hari n'ukuntu yanambuzaga abashugadadi ukuntu yambuzaga abashuga mu gihe cyacu hari abashuga adadisinze uyu munsi abahari ntago mbizi ariko habaga hari abagabo bashaka guhohotera utwana navuga ngo ni uguhohotera utwana yego akabambuza ukabona nyine afite igitsure kinyereka ko yego hari yego hari aho ashaka kubuza rero icyo gihe
naragiye ariko kugenda ndavuga nibyo byose giye tumaranye ntabwo muzi ubu nibwo ngiye kumumenya kuko nari nabitekereje ndavuga nibyo byose ntago biri buze kuba byiza bibuke ko mu mutima burya nubwo wenda hari igihe tunanira amaranga mutima yacu cyangwa tukananira umutima nama wacu ariko burya umutima uba wakubwiye naragiye rero ndavuga nibyo byose ndaza kumenya uwo ari we ndaza kuhava namenya uwo ari we icyo nzi cyo ntago ari bumfate ku ngufu ariko nk'umukobwa witugira sixième sens ukamenya neza ugahita utekereza nubwo wenda bishobora kutaba ari kuba wabitekereje ugezeyo naragiye rero naragiye umugabo nsanga yakodesheje chambre kandi imwe mbere ya byose ariko arambwira ngo se Janine ngo turaza kurara hano mu mujyi ndamubwira nti ushatse kumbwira kurara iki ati turararana mu hano mu mujyi kurarana nta kibazo n'ikintu uko byaba ari ukuryamana urumva ntabwo byari igihe cyo kumusubiza gutyo ariko sinari nzi ngo mbere yaho sinari nzi ngo kuryamana bitandukanye no kurarana ako kanya imana yahise impa ubwenge mpita mbona ijambo musubiza nambwira rero ntigewe niba ari ukurarana nta kibazo ariko niba ari ukuryamana ntabwo turi buryamana arambwira ati se Jeanne ati waretse tukabikora nabyo nambwira ntabwo turi bubikore ibyo ngibyo ntabwo turi bubikore ntabwo ari cyo cyanzanye arambwira ati se Jeanne yarafite urugo ibutare se yari oya yakoreraga ibutare urugo rwe rwari I Kigali ibutare ntabwo yagiraga ahantu ho kuba se butare yarahagiraga ariko se sabe ubwo nawe wakabaye wese wumva icyari byari byo urumva yanze kujya mu rugo rwe yanze ko abantu babimenye yego mwarararanye ndavuga kurarana mwarararanye twarararanye twarararanye ariko wibuke ko mbere yaho yambwiye ngo turaza kubikora ndamubwira nti oya ntabwo turi bubikore urabyemera murararana gusa nda urumva nta mafaranga nari mfite ngo ndakodesha indi cyangwa urasubira Kigali cyangwa ngo ndasubira mu rugo ubwo nyine naravuze ntungiye guhangana n'ikigeragezo mbonye ahangaha ariko buriya iyo ibintu biri buhinduke ubibona kare ego ubibona kare uko nari nsanzwe muzi ntabwo ariko namubonye nkihagera nahise mbibona umuntu wawe rero nkangane sinza kumuvuga amazina umuntu wawe nuko nguko byagenze turagenda turaryama ariko mbere yaho nkimubwira ngo ntabwo ndi bubikore yarambwiye ngo ndaza ibyoroshye arambwira ngo uraza kunkorera ibyoroshye ngo ntacyo tugende ibyo uraza kunkorera ibyoroshye ndamubwira nti ibyoroshye ni ibiki ngo tugende ndaza kubikwereka nkanjye ndamubwira nti ngaho tugende ibyoroshye jyewe ibinyoroheye uraza kubibona tuhageze rero nihuse nariryamiye nsanga araryamye sabe yambaye ubusa ku mwana ungana gutyo nta yewe mpamya ko ari nabwo bwa mbere nari mbonye umugabo wambaye ubusa ariyambura aragenda ajya ku buriri aho ngaho ndamureba ndavuga nti no ibi bintu Uwiteka araza kuhandindira tu ariko jyewe ndyama nambaye ambwira ati se Jeanine kuki utiyambura mbwira ntabwo ndi bwiyambure ndi kubera iki ntiwanyemereye kuri buze kunkorera ibyoroshye nuburya ntabwo nabyemeye icyo nakwemereye nuko ndi buze kuryama ngasinzira icyo nicyo kinyoroye cyonyine mfite ahangaha sabe ijoro ryabaye rirerire aratangiye ati mbabarira nakubwiye basi uze kunkorera ibyoroshye ngira ngo ahari si ngombwa ko mbivuga ahangaha wabyumvise uri umuntu mukuru arambwiye turankore ibyoroshye ndamubwira nti ntago we yabivugaga mu mazina ariko ndamubwira nti ukunzi igihe tumaranye wumva iyo stage naba narayikoreye hehe ndamubwira rero ibintu nagukorera uko byabingana kose ntago nagukorera ibintu biruta iby'umugore wawe yagukorera yarafite umugore
sabe muri iryo joro yaranamuhamagaraga akamubwira ati sheri ndaye muri biro waje basi iyaba byashoboka ngo ngereho mfasha akazi ndangije namubwira nti ibyo nagukorera byose ntago byaruti by'umugore wawe yagukorera ngewe ndeka ndyame sinzire ubu nicyo cyanyijije muri iki cyumba arangije abona nabaye serieuse kandi pe naramwubahaga cyane ariko abona mbaye serieuse arambwira ati ngaho noneho rya musinzire ariko nyine sabe ubuzima bwa gitsina gabo ntago ari ubuzima bworoshye hashiraga nk'amasaha abiri ambwira jani indukira nkubwire wagize gutya na gutya mbwira nakubwiye ngo ngiyewe ndaryama ngaha ndyame sinzire ibi bintu bitegura ntiwigeze umenyesha ngo nguhakanire cyangwa nkwemerere ntabwo rero ndibuze kubikora arambwira ati none si kuko jani ubu koko ntabwo nkunda nubwo nagukunda ntabwo nageze aho kuba naryamana nawe ntabwo ndi bubikore arangije arambwira ati none se jani ubu burarinda buke nti ntabwo ndi bubikore burarinda bucya ndangije ndongera ndiryamira arangije ati se ubwo byari bigeze nka saa saba z'ijoro arambwira ati se jani ati ubu aka kanya ubwo numva ariko abagabo mufite ukuntu bafite ukuntu bateye hanze ahangaha wenda reka mbavuge muri rusange abagabo bafite ukuntu bateye icyo agushakaho aba yumva yakibona sabe uzi ko ashobora no kurira uzi ko icyo gihe yarize iryo joro yego akajya ambwira ati jani koko ni wowe undijije amarira angana gutya nturaza kuyarira ahubwo menshi kuko ntabwo ndi bukemure ikibazo cyawe ngo hanyuma ngewe nirengere icyanjye umunsi nzarira wenda da dufate ko ari igihe nguhojeje uno munsi hanyuma ngewe ninarira nzahozwa nande ikindi wowe kuzi background yanjye uraza kumfasha gute muri ibyo bibazo yarazi kuri impfuzo yego yarabizi yewe mu bundi buryo nakubwiye ngo ni ba bantu baba baramenyanye kera n'imiryango yanyu nyuma bakaza akahindura umubyeyi yego aha none ikintu cyamfashije muri iryo joro yangiraga inama kenshi yabona hari n'abazaga bakamunteranyaho sabe bakamunteranyaho mu cyaro urabizi iyo uri umukobwa ukiyambarira ipantaro nk'uko nguko baravuga ngo uri ikirara sibyo hari abajya babigira urumva ntabwo twari mu mujyi rukiri urahazi wambwiye ko uhazi ntabwo uhari mu mujyi iyo nabaga niyambariye ijipo iciriritse iyo umuntu yavuga ngo ni ngufi ni mini barabimubwiraga turiya mwana uriya mukobwa ni ikirara kwa kundi mu bwadoresa uri umwadoresa kwa kundi muri vakanse wishyiriramo nk'agaporoduwe mu mutwe hari ukuntu twabaga twarateretse nk'imisatsi ukumva ugiye kuba libre muri vakanse muri grande vakanse noneho nkaba nashyiramo nk'agaporoduwe mu mutwe akamubwira ati nawe yabibona akavuga ati jani ubwo ibyo ngibyo wikoze mu mutwe ni ibiki urumva iryo joro ryafataga resiposabiliti reka noneho rero tugera aho ngaho iryo joro ryakeye amahoro ariko nakubwiye ko nafashijwe n'inama yagendaga ngira ubwo byageze nka saa munani arambyutse arambwira ati cara jani ndicara ati jani ati uyu munsi birashoboka ko nabikubwiye utarigeze ubitegura ariko se wemere koko uncire lisansi uri umwana wo muri turonkome ndamubwira nti yo ese icyo ngicyo urumva gikomeye koko lisansi kuri jyewe hanuzi lisansi ufite mu buzima bwo hanze ahangaha ntabwo byari gushoboka ibyo ngibyo ndangije arambwira ati rero noneho reka nkubwire jani twihuse arambwira ati jani ati reka ngusabe amahirwe ya nyuma asa nk'usabye amahirwe ya kabiri arambwira ati jani ati rero ati ubu ngubu narinzi ko ngiye kugushakira ishuri ati ariko farije yarabyanze ahantu hose ntabwo abana ba farije batagize amanota abiri yuzuye bari kubona ishuri none rero reka ngusabe ikintu kimwe waretse nkagushakira ishuri noneho nkaba nagushakiye n'umuntu ku ruhande igihe kikazagera ukarangiza kwiga uwo muntu ahari
akazaba akora ataha mu ntara urumva umuntu meze gute se yagushakiye umuntu mu fiance sabe yagushakiye fiance fiance no kuvuga ngo araza gushaka fiance babyumva kimwe yemwe bahurira no mukabari mbega baziranye ku buzima bwose urumva hanyuma ampuze nawe kwa kunda abana biga secondaire bafite aba fiance igihe kigera yarangiza kwiga andire andire nige akure akumuntu akurihire nyesho yego niko yambwiye uti atiye ndaza kukurihira wige kuko urumva farije ntago bigikunze hanyuma ndaza kukurihira wige 4e 5e na 6e nurangiza bite ngushyingira uwo mugabo hanyuma ubyibuke ko yanyatsa amahirwe ya kabiri wabyumvise hanyuma uwo mugabo azabakorera kure nkuko nkorera kure hanyuma ataha bizarangire mubanye noneho jewe kuko yashyizemo akantu arambwira ati jani ndagukunda naragukunze ntabwo byarangira tutaryamanye niko yambwiye icyo gihe arambwira ati rero ikintu njyewe ngiye gukora ubu ngubu nuko uwo muntu nzaba ngushakiye azajya akorera mu ntara cyangwa akorera mu mujyi wa Kigali ataha mu ntara icy'ingenzi nuko azaba akorera a distance hanyuma noneho mu gihe yagiye ku kazi jyewe nzagenza sabe tukira aho ngaho utekereze ko hari ngo zibayeho gutyo sibyo noneho ajya ava ku kazi niyataha asanga undi nawasohotse asubiye mu bye urumva icyo kintu ndongo yashaka kugira umugore wa kabiri ntabwo navuga ngo ni umugore wa kabiri kuko yari agiye kunshakira umugabo ariko yari kuba inshoreke abyumvise deuxième bureau ariko ifite mu rundi rugo ari kubyumva wakagujyana mu rundi rugo rw'umuntu umuntu ufite urugo uwo mufiance yagombaga kuba afite urugo cyangwa yagombaga kuba ari umugabo yagombaga kuba ari umugabo wanjye agakora ataha ava nyine nakubwiye ngo akora ava yashaka kuzinjira urugo rwawe yego nicyo ngicyo yashatse gukora donc yashatse kugushakira fiance baziranye baziranye ukora mu ntara akora agaruka i Kigali ubona akagaruka yari i Kigali uri kumwe n'uwo mugabo uzakurika yego donc kuba baziranye ari inshuti biba gakingirizo ko kuba ya profita urugo rwe wabyumvise yego nicyo ngicyo rero we yansabye arambwira ati jani ati icyo kintu urumva wacyashoboka ndamubwira nti noneho wowe ikibazo ngiye kukubaza ukisubize ntuze kukinsubiza nti noneho tekereza nk'aka kanya uricaye wowe aya masaha byari saa 8 n'igice hafi saa 9 z'ijoro twicaye turimo gusasa inzobe urumva ndamubwira nti tekereza noneho ari nkawe uricaye aya masaha ukumbuye umugore wawe ufashe imodoka ugiye kureba umugore wawe aka kanya ubaye ukigera ugakomanga ukabona umuntu arasohotse wabifata ute wakongera kumugirira icyizere ndamubwira nti rero niba ibyo bintu wumvise ukuntu wabifata bifate ko n'undi ari ku rugo rwe rwaba rugiye kumera nti rero ubyisubize ntubinsubize nticyo cyo ntago cyashoboka maze kukubwira ko icyo ngicyo kitashoboka ni hanyuma ibintu biri kukubaho aka kanya byose ni ingaruka z'ibyo z'inama wagiye ungira ni kuko inama wowe wagiye ungira birashoboka ko zibaye ingaruka mbi kuri wowe ariko giye kuri jyewe ni ingaruka nziza kuko ahangaha ntabwo wari ntabwo nari kuhivana ahubwo rero ahubwo byuka dutahe byuka tugende ugende ujye iwawe nanjye ngende nuko nguko byagenze ibi ngibi birashoboka ko uwabyumva atagira ariko atabyemera ariko nuko nguko byagenze kandi mpamya ko ubuzima bwanjye bwahakiriye muri uwo mugoroba ubwo wabonye umuntu kwishyurira muri iryo joro unyishyurira iki aho ngo se wavuye gute kugira ngo ngaruke mu rugo itike yavuye yarandiye turataharega ntabwo yari kureka kundihira yarandiye turataha ikindi kintu cyahabaye aho ngaho nuko yarambwiye ati jani cyakoza ntabwo sinzi izina ndibuze kukwita niba ari umugome niba uri umwana mwiza ati simbizi ariko ati nyuma y'aha ngaha hagati aha ngaha
uri umwana mwiza ati kuko utumye ntazagira ibitekerezo byinshi ngo numve ko naguhemukiye numve urakoze nubwo uciye lisansi yanjye ariko ngahitahire tugende yarantegeye turataha icyo cyakabiri wabonye ubushobozi bwo kukiga yego naragiye nshanjya gushaka ishuri sabe nibirebire ntago biba byoroshye ubuzima bwagiye bukomera kugira ngo umuntu arangize segondere muri ubwo buzima ntabwo ari ibintu biba byoroshye ariko icyo nagira ngo mvuge aho ngaho nuko bwankomereye ku rwego numvaga atari jyewe wakabaye ubyivanamo ariko Imana irakomeza imbere umuyobozi ikajya impa ubwenge ikajya impa gutekereza hanjye naho ababyeyi banjye bapfuye wagira gutya urabona ko abahungu bagira gutya bagashuka abana wajya kunshuka njyewe nkajya numva aho imbaraga zanjye zirangiriye nkatangira kwikonsantra kwishyiramo ibitekerezo by'abantu by'umuntu mukuru nkaho ndi mu mwanya w'umubyeyi wanjye nkatangira kwaplika inama umubyeyi wanjye ari kubangira nkatangira kwaplika inama papa wanjye ari kubangira uzitekerereza ego mbyitekerereza kuko hari nk'igihe wa twabaga twicaranye uri nk'umuhungu ubwo kababonye ngo ndi umwana wo gushuka nibyo koko igihe cyanjye cyarabinyemereraga washoboraga no kunshuka ariko jyewe mu rwego rwo kugira ngo neutralize ibitekerezo byawe nkakugani rero ntubone ngo wicaranye angana na Janine ariko wibuke ko wicaranye ahangaha na papa we na mama we nawe yemwe na se wa n'undi wese wari kuba afite responsibility zo kumugira inama no kumwitaho ubwo segondere wayirangije nayirangije muri sente muri King David ariko ni cya King David niho nagiye mu wa gatandatu uninegaga muri Saint Bernadette rero sabe narakomeje icyakora hagati aho ngaho urumva abakobwa ubundi niyo abantu banamenye ko ari wowe chef de menage bagira ukuntu bagufata bagira ukuntu bakumva njyewe rero Imana yaje kunyigisha ikintu uyu munsi maze gusobanukirwa kuba umukristo maze gusobanukirwa Imana ikitubereye nibwo naje kumva koko Imana icyo kintu yambwiraga cyari ukuri naje kunguka ubwenge mu gihe icyo gihe nabaga ndi jyenyine najyaga numva nyine abantu najyaga mbona abantu baza abahungu urumva isa igihe cyose umuhungu wese wambonaga yego gatekereza ko yamenye iwacu ariko natekereza ko nirera sabe avuga nahagera ntabwo azahava nta nubwo azakomeza amenyere urumva sabe numva ijwi rinjemo numva ijambo rinjemo ariko muri icyo gihe cyanjye gihe najyaga mbona ko ari n'ikinyoma nkoresha kugira ngo nirinde ariko uyu munsi nibwo menya ko hari impamvu Imana yanshyizemo iryo jambo kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo niwe papa w'impfubyi akaba n'umugabo w'abapfakazi iryo jambo rero ryagarutse maze gusobanukirwa uburyo Imana itubera umubyeyi ikatubera byose ijambo rero ryaraje umuntu yazajya ambaza ati mu rugo ni hehe se Janine ko numva nshaka kugusura nkahita mubwira numva nkubwire rero kuko numvaga nashaka akajagari ntabwo nashakaga abahungu bamvogera noneho nkaba ndamubwiye ngo ahantu naha naha murangira sabe ariko mvuga igitangaje nta nubwo yari no kuyoberwa amakuru yanjye ariko mu gihe nahamurangiraga nabaga mubwira nti rero niba uzi neza kuzaza mu rugo uzaweteguye ibisobanuro ugikomanga gusa hari umubyeyi w'umusaza mfite mbere y'uko winjira urabanza ugatanga ibisobanuro niba wumva witeguye rero kuzabona ibisobanuro kuzabona icyo usubiza uzaza sabe abahungu bakiderebera gutyo birangira mbona nshinze urugo harigezemo n'akajagari mu rugo kaba we ubwo wamwemeye ute ko wumva wagiraga ubwoba umugabo ibyo ni ibindi n'abanyaryari
kabanye 2013. 2013? Yego. Kandi 2008 aribwo wari muri hari giye waje gukora hano gacuriro. Yego. Wamaze 2007. Yego. Waje gukora gacuriro. Yego. Nyuma y'imyaka 5 nibwo mwabanye. Yego. Wari ufite 21? Eh. Oya. Oya. Ubwo cyo gose ni ryari? Waje gukora mu gacuriro ufite imyaka 13. Hari muri 2007 n'iyo office. 2007. Yego. 2013 ubwo yarashize ngahe. Ese uko navuze bibiri ushane ni byari 1998. Ah, wari wavuze 2007 imbere rero. Pardon, sorry. Eh, nuko nguko. Nuko nguko. 2013 nibwo mwabaye. Yego, twabanye 2013. Nuko nguko rero byagiye. Musaza w'ubuzima bwaje kujya ku murongo. Ego, eh nyuma yaje gukizwa, yaje gukizwa mu Kristo, ubu nawe ni mukuru, twese turi bakuru. Rero urumva muri icyo gihe cyose byanze bikunze umuntu yumvaga hari aho yagiye anyura. Sabe, kugira ngo mbe ngeze aha ngaha ndi umubyeyi, ndi mu rugo, numva nishimye, hari icyo nishimiye ko nagezeho, nuko hari uburyo nirinze. Sinzi wenda niba mbyinnye mbere y'umuziki, wenda hari ubwo cyari igisubizo nari kuguha, ariko nuko hari uburyo nagiye nirinda ibyo bintu. Nagira ngo nkubwire ko muri icyo gihe, muri iyo kondisiyo y'ubuzima nari mbayemo, hari abana twari kumwe muri iyo kondisiyo. Yego. Uyu munsi wowe ubwawe utana kwifuza no kubona. Yego. Kandi hari n'abari bafite ubushobozi na famiye zibafasha. Yewe afite na capacité mentale yo gutekereza no kwiga agashyira ubwenge kugiye, kandi ukabona ko afite n'ubwenge. Ariko uyu munsi sabe abana bakaba baronkaye, bikaba byaranze. Yewe nta natinya no kukubwira, bamwe muri abo ngabo bazaga bambwira ngo ariko Jane ubundi wihagararaho uri iki, bakanabatuma akabatuma ama inshuti zabo zikabatuma twebwe turashaka. Yes, pass. Ukanga. Yego. None se Jane reka dusoze. Yego. Kuki washinze cano igamije? Cano rero sabe nashinze. Yitwa ngo ikigamije iki? Cano nashinze yitwa Mbwira Ndumva Rugwiza official. Impamvu rero nayishinze sabe. Mbwira Ndumva Rugwiza official. Yego. Wegize ndema zina maremare cyane. Niko byaje ndabyanda ndabikora kuko numvaga byanze bikunze Rugwiza numvaga rigomba kuza mu izina ryanjye. Yego. Rero impamvu nayishinze sabe, njyewe nakomeje niyumvamo ishyaka ryo gufasha abantu, sabe. Nubwo nabayeho muri ubwo buryo, ndabizi ko nta muntu wigeze anyereka urukundo sabe. Muri icyo gihe rero njyewe nari nkeneye urukundo sindubone. Nagiriwe ubuntu bwo kugira ngo Imana impe urukundo, sibyo? Imana impe urukundo sabe. Ntatinya kukubwira ko yampaye urukundo rwikubye rumeze nk'aho ari double, sibyo? Sabe, uyu munsi njyewe ngira urukundo, nshobora gukunda umuntu nkagukunda numva nta kiguzi ngusaba. Kindi cyo kuba wowe nawe wanyereka ko nkunda, icyo kintu uracyumva? Donc sinzi niba abankurikiye bari kubuze kubyumva, ariko njyewe urukundo Imana yampaye ni urwo gukunda abantu njyewe ubwanjye, rukaza gusa nkurungarukira, rugasa nk'aho ruzibye icyuho muri jyewe sabe. Umuntu nakunze yankunda atankunda sindi bubimenye. Icy'ingenzi ndamukunda urukundo yifuza mbona ko rwamugirira umumaro. Igamije iki rero? Igamije iki? Iriya cano rero impamvu nayishinze igamije gufasha abantu. Impamvu rero impamvu numvise ko ishobora gufasha abantu. Uyu munsi sabe umwana ashobora kumpamagara akambwira ati Jane, jyewe mbona ufite umutima wa kimuntu, ndumva nakuganiriza kuri ibi bintu. Urumva umwana ukamuganiriza ukamugira inama? Nkamuganiriza nkamugira inama. Ndumva utekereje ko hari abandi bantu ngo nagiye ngufashe? Yego. Nabyo byakunaniye kubisobanura? Yego. Kugira ngo abantu bamenye impamvu yashenye.
bitewe n'amateka wanyuzemo uko wigiriye inama mu bibazo wanyuzemo byose ukigira inama uyu munsi hari n'abandi bakugisha inama yego ukazibagira bikagenda neza ukabutekereza yuko hari abatabasha kukugeraho ugashaka nabo kujya ubagira inama nibyo ngibyigamije ni nk'ibyo hanyuma noneho no mu gihe runaka ukabona wenda urabona tujya tugira nk'ama brother shower rero ibi bintu mba nshaka gufasha abantu ntabwo ari byo mwize mu ishuri n'ubwenge Imana yampaye ni ibibazo wanyuzemo ntabwo ari byo bize mwite n'ubwenge Imana yampaye mu gihe nanyuzemo umaze kugira abantu bangahe ifite benshi ifite nka 90 nibwo umaze kugira abantu 90 yego nibwo gitangira nibwo gitangira urebye atangiye nsa nk'ubibwira aba kubereka icyo yarigamije hariho utuvideo nk'utwo ngo yego nta kibazo yego numva rero mfite ishyaka n'urukundo n'umutima wo kuba nafasha abantu cyane cyane umuntu wese ufite ikibazo wabuze uwakibwira cyane cyane aba bantu uzabibona naranabivuze wenda mu tuvideo turimo nuhagera uzabyumva hari igihe ugira ikibazo sabe uyu munsi sabe nta kibazo afite ararya akaryama arambara afite uburyo bwose mwaye zose arazifite ariko sabe ejo nkumva ngo wiyahuye ibyo bintu ntabwo bizi yego ejo nkumva ngo wiyahuye kandi mu by'ukuri muri iyi minsi buri muntu arareba ibye buri muntu arumva ibintu byawe ari byo kumubuza kumutesha umurongo yari ariho sibyo nta muntu ufite umwanya wo gutega amatwi undi muntu sinzi n'ibyo bintu uri kubyumva nta muntu ubifitiye umwanya sabe yego wenda nanjye mbivuga gutya ntabwo ndi Yesu ngo numve nakitangira umuntu uwo ari we wese ariko uwo mutima ndawufite numva umuntu aho kugira ngo afate icyemezo cyo kujya kwiyahura afate icyemezo cyo kujya mu biyobyabwenge afate icyemezo cyo kwiyandagaza ari umuntu muto ari umuntu mukuru ari yafata umwanya akagira umuntu aganiriza akagira umuntu agirira icyizere muri abo rero numvaga nafasha abantu hanyuma igihe cyose numva hari icyo nungutse cyagirira umuntu umumaro atari gufokasinga kuri icyo gusa naba nagize icyo nunguka nkaba nakibasangiza nuko nguko rero hanyuma nkumva nagira inama urubyiruko ndumva video yabaye ndende ndumva twasoza ndumva video yabaye ndende yego turakoresha umwanya munini cyane reka dushimire Jeannine Rugwiza ku kiganiro tugiranye turaza kubaha link ya chaine ye ubwo ibisigaye mwabyumvise intego y'ibyo biganira azajya banyuzaho abagezaho cyangwa muzajya mugirana nawe niyo ngiyo nagushimiye nyagasana kugirire neza ubwo chaine yawe turayishyira hano hasi ku kiganiro abantu badukurikiye baze gufata umwanzuro wo gukandaho bagende bakore subscribe bajye babana nawe umunsi ku munsi urashaka gusenga ngaho senga dusoze nyemere dushimira Imana data mu izina rya Yesu Kristo twongeye kugushimira ko waturinze wabanye natwe umwanya wose utambutse mu biganiro twagize data nakumviye nagutumikiye ibyo ntavuze ndabizi neza ko uri bubisohoze kandi uzabisohoresha umwete wawe ndetse n'ibyo navuze Uwiteka uzabigire bigari mu mitima y'abantu babyumve bumve neza ko hari uburyo urinda hari uburyo urera hari uburyo urera impfubyi ukita ku bantu bababaye ndakwinginze rero kugira ngo uganze imitima y'abana batoya abasore abakobwa urubyiruko babashe kumva no kumvira icyo umwuka wera ababwira igihe cyose Uwiteka ijwi niryaza ntibakarihakanire ntibakaryimire ahubwo babashe kumvira nkuko natwe byadufashije nukuri ukomeze kubana nabo ubagirire neza ukomeze ubategurire ubuzima bw'ejo hazaza kuko ejo bundi habo nibo bahategura uno munsi kandi byose tubishobozwa nawe urakoze rero nyakubahwa ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bukomeze bubane natwe twese dusabye umugisha kuri iyi cano yatwakiriye ni ukuri kandi ushimwe kuko bakoresha imirimo ikomeye muri iyi si kandi irabizi neza ko bazahabwa ingororano icyubahiro n'ubutware no gukomera nibikomeze bibi byawe none n'iteka ryose urakoze papa amina.